uza muri Play Store yawe, Play Store aho tudownloadinga amapu y'ubwoko bwose, ukande hano kuri search app and games, wandikemo Torowa, tegereza umwanya muto biterwa na connection ufite, nurangiza downloading iyi app kwereka hano iri kubona hano ya follow and tags, ngena n'insanzwe nyifitemo, tukanda kuri open, tegereza umwanya muto kugira ngo umenyeshe niba utarakora subscribe uyikore kuko izindi video nziza tugenda tubagezaho. Hano urashyiramo username ukoresha kuri IG, kuri Instagram yawe nyine, hano hasi nawe ushyiramo password ya IG iyi account iyi application ugiye gukiriya. Kora subscribe niba utarayikora kubw'izindi video nziza nzaza mbagezaho, kandi mugenda mushaka wandike muri comment icyo ushaka nzabagezaho. Urakanda kuri login, utegereza umwanya muto biri kwi-updatinga yihuza na account yawe ya Instagram, kandi kugira ubikore neza bisaba ko uba ufitemo account ya Instagram muri phone yawe wayiloginzemo neza, irimo n'undi usanzwe uyikoresha kuko ihita yiconnecta na Instagram yawe. Urategereza, ni step 2 verification, hari n'igihe baguhereza authentication ukemeza ibyo bakubwira, ariko eze turebe ko nanjye bayima. Okay, urabona ko byarangije kugera 100%, account namaze kuyigeramo. Kigeramo urabona hano iyi na account yanjye. Noneho ikintu ukora ukigeramo bwa mbere, uraza hano ukuntu bayikoresha, uraza hano hirya ya account yawe, aha ugataninga on, warangiza ukaza hano handitse anti-ban, naho ugataninga on. Ibi bigufasha kugira ngo aba followers bose ugenda urayikinga nabo followinga bose bitaza kugira nyine ni nka auto, kandi bitaza gutuma account yawe Instagram igira ikibazo. Iyo umaze kugeza amafaranga, urabona ngewe kubera ko account application nari nyifitemo nari maze kugeza 548. Iyo ushaka kuyakorera ukanda hano kuri start, urategereza umwanya muto bikiloadinga, ushaka wanabikupa ukigera mu bindi byawe. Akoreka turebe amafaranga ajyaho nta kibazo kugira ubyemere, ugategereza. Biterwa, hari igihe usanga ukoze like cyangwa se ukanze follower. Like urabona ni abantuza 4, ni ibiceri 4, follower ni ibiceri 6. Genda kanda pause uko mbifite, uze hano kuri follow, nurangiza aho ni ukugura aba followers. Ushaka wazana hano kuri like, mu gihe waba ushaka kugura like kunoza kuri post yawe, ariko ngewe nshaka kugura aba followers nibo nshaka kukwereka. Uraza ugakanda hano kuri followers, ukandikamo username ukoresha kuri Instagram. Username nkoresha kuri Instagram ngewe niyo, ushaka wanagenda ukamfollowinga ntacyo byaba bitwaye, ugakanda OK. Wamara gukanda OK, urabona hano bari kukubwira ati ushaka wagenda ugakoresha amadiyama, gusa nge ntabyo nshaka kuko ntayo mfite, uyakorera kwawe. Hano bari kukwereka aba followers mfite. Mfite aba followers 252. Ngiye kubagura uhita unababona ko biyongera. Warangiza ukaza ukareba hano abo ushaka kugura. Ngewe ubwo reka ngure aba followers 50 ba 400.
kuko mfite amafaranga makenya, ariho hano warangiza ukemeza ugakanda kuri geti, ugakanda kuri 400, ugategereza umwanya muto. Ako kanya uba wamaze kubagura, kugira ngo utegereze umwanya muto babone bajya kuri akawunti. Urabanza ukaza hano ugura ibiceri nta kibazo, ugakora amatasike mu gihe utegereje ko abaforowazi bawe bajyaho. Tube tugura mu gihe dutegereje ko bajyaho mu kanya gato gusa, ntabwo bitindiye. Application ni iya mbere yizewe, niyo ikoresha data nkeya. Ushaka wanayishyiraho kwa kundi uba ucometse fone, ukifungurira connection, warangiza ukaza ugakanda ukemeza hano kuri antiban, ukemeza kuri antiban, ukemeza no kuri on hano inyuma ya account yawe. Warangiza ukayikupira hano hagati, ukabikupira kuri iyi buto ikanyikwereke iyi, kugira ngo bitavamo, wowe ugategereza amafaranga bayibara. Ntabwo ari ngombwa kwirirwa ngo ukandaguza nka za app zindi, iyo niyo nziza. Gusa katugure like muri utu duceri n'ubundi tubonetse nazo urebe. Okay, hano ureba post ushaka. Ngereka ngurire iyi post ifite nkeya 31. Buy like, tugiye kugura iz'ijana. Ukanda bikaba byabaye success. Nta bintu byo gutinda rwose, application ni ya mbere iba yizewe. Ubwo nje byabaye, ukaza hano kuri follower, tegereza umwanya muto, iyindi post nzabereka izaba irimo yuko abaforowazi babonetse. Murakoze, ciao ciao. Byabaye.